go. Yes. Konigeze kubaza nti uramutsuze cyukunda kandi ukiraba. Ntibigeze umpa igisubizo, ntibigeze unyishura nk'uko nashaka kubyumva. Nikwibaza ati wiramutse ejo ndagukunze. Uramutse unkunda? Yego. Yo, byaba ari byiza. Niba ari byiza kuri wowe nanjye ni byiza. No nkibaza nti nyine wiyumva gute, unkunda gute, unkunda nande, nimwe wambwira ngo ni nka mama wawe. Byaterwa n'urukundo, wenda njya numva ngo harimo uduce dutandukanye. Ahubwo wowe mfitiye uruhe rukundo? Le coup de mon projet, je suis un peu plus jeune. Hari na filia urukundo umuntu akunda undi rushingiye ko biganye basengana baririmbana bakorana akazi. Nkibaza umuntu twe duke ko ari dutatu urukundo mfitiye ni urushye. So tutagiye kure cyane urumva kabisa warinze. Nanjye wese twitwa fili ni filosi ariko mbavuye urwo rukundo rw'aba kabantu muba mwarasenganye nk'uko babivuze mva no kwisitira muri hose bosi mvugishije ukuri se ntabwo narota umutima wawe ubabara ku bwanjye nanjye ndagukunda. Iyo Erros iruzuye ukurikije uburyo wanyitayeho aho wankuye. Bayindabahanguye birashoboka ko hari n'undi wahanguye ariko ntanyari ku mutima w'urukundo nk'uwo mfite. Byagezeho nanjye numva emosiyo zirazamutse mbaraho ngo hera ndatinya. Nanjye Erros yaje mbere yawe ndakukunda. Uri sérieux no kurambwira? Nibaza uko byazagenda ariko ndavu. Sinzi ukuntu nakubwira ariko urakoze. Ntabwo sinari niyumvisha ko ibyo byakiriye neza ko maybe washutse ngo nari numva nyine ko wavugiriranya bya bintu byose nagufasha nk'aho umengo ari kindi nagushaka ko ariko nanjye nza kugufasha siko nari siyo santime nyine buke buke sinari nzi impamvu desitine yanyohereje iwawe numva nyine nkwiye kugufasha rero tugisanga tubana umbera byose ba. C'est vrai, nous avons fait un mouvement, nous avons commencé à nous faire un mouvement, nous avons fait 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 un mouvement. Donc, je suis speechless, je suis content. Thank God for this. Non, c'est ma vie. Sorry. By the way, nearly a horse, so I imagine I'm out of Kumia Simbuza Sherry, but I share Sierra. Oh, yes, Simbuza, honey, darling. Jean Tango, you told the people that I'm jam out of pay. I'll have to make it over. Yeah, the Rendama Garam. Chichatri Mukazi, it's the Yaran of Magari. Je suis un peu plus de temps.
uranga abantu kuri umukobwa mwiza umukire ufite amafaranga abasore bagukunda bafite amafaranga buriya ntibazongerera nabi kubera wowe amafaranga n'ubundi ko arayashakwa so ariko nyine umuntu yamaze kubona urukundo ahanini mba icyo kintu kiruta ibindi bintu byose ba ntabwo kugirira nabi kugira nabi se ntibisanzwe deja naha tugeze ntituba tuzi ko twaba tuhari hari ubundi bunzi imana tushirako so rero nta mpamvu yo kwirimita ngo ntubyoherwe ntube ubuzima bwawe amatifu mutinyago ahubwo nyine gerageza ukoreshe kino gihe ibyo washaka gukora niba ari n'urukundo urubibe just feel ubuzima bwawe uryoherwe jewe nta shemu bintera kuba ndi kumwe nawe tutari kuri mwe mureba ariko icyo nzico nuko ndagukunda kandi urakoze ntabwo nkubabutse wenda nagiye cyangwa ngategeye gutya uko ushaka mbaye nk'ininja yesuwe nasaze cyangwa yesuwe gugu akoze nka rutani mbwira ukuntu wifata muri amwe mu buzi nk'iriya ukanteza staff yose mbere ko arakagenda ukansebesha n'ukuri kw'imana hafi yo none se kuko nakubeshyeye cyangwa harimo ukuri kuzuye ukuye kuri se mukuru uri kuvuga ubu se ubundi ngewe urinda uvuga ngo ndakubangamira nkurira he nawe nta nubwo dukorana mu biro bimwe nta nubwo ndi ku rwego rumwe nawe nkurira he nawe ubundi hafi ya mbabarurebe hano tumara igihe kinini mu kazi ariko mu by'ukuri umwana mubi pe buriya nkurikije ukuntu washyamiranaga na gugu mbona wagira ngo niwe watumye aturuka natose nyine kubera kwerega akazi yaragahaze keza kuba gakeneye nta mpamvu rimwe yari gutuma aturuka hari ukuntu umuntu yigaragaza uko ari ku mutima ariko wowe ntabwo ujya wiyishira ikibazo ni uko wishe muri mabuja mbere nkubwire Cece is my friend and she is my boss ku muntu yanjye aho rero sinzi ibyo mpamvu urimo mwebwe muduteranye mbere cyo Gugu murabizi ko agiye yijyana nta n'umwe uzahari kugeza kuri ubu ngubu rero sinzi impamvu mukomeza kunshinja ibya Gugu pe ntabwo njya nyuma none Safi mba nkubwire wowe ukeka ko ari iyihe mpamvu ituma abantu benshi bagenda bagukeka ugenda ugarukamo mu majwi aho nyine niho nanjye ngira ikibazo niba ari uko twahoraga wenda tutumvikana niba ari uko yahoze wenda ari umukozi wo mu rugo wenda simbizi ntabwo nzi impamvu nanjye ahubwo wowe nibimenya uzaze umbwire sinibaza impamvu niba ari amashyari yanyu niba ari iki hafi yahoze mu kanwa kanyu kugeza aha aho rero niho bibera ikibazo ni gute tutumvikana n'abakozi mukorana kuva kuri Gugu kugera kuri Neri mva hari umuteka yashyize yanjye byahatari twaza hamwe ariko ngo arakwemera bya bindi bitabaho murifuza ko umuntu ishoti urabyumvise kagira inkuru rero numbwire ko ari umutipe ukora kuri Erros Rwanda Limited niyo munini nuwo ngo yambwiye ko yari aho mwigeze guhurisha yesu we uriya mutipe twize guhura mu bukwe bw'inshuti yanjye mbona ashaka kunyaka nomero ariko yabuze ahantu ahera cyangwa warumva nkubwire nawe uriya mutipe nawe namukunze simubeshye ntibumva se ubu rero ngiye gushyira mu kibuga n'udatsinda igitego ntacyo ntuzagira icyo mbaza nk'akazi kawe kumva se mbona nazabyemera uri sire neza kuri uwo mutipe arimo neza cyangwa ni bimwe byawe umva niyo tukamara n'ukwezi kumbibwa birabaye cyore ariko uzi ko mbona abahinzi humura ntabwo zakwanga rwose ngewe afya ibintu nagiyemo ibyo tubibara nk'aho byarangiye gusa nyine nanjye ndaguha deal kandi uzankorera mu ibanga Cyari dira komeye. Ndagushimira ko nagutumye ukawanyitabye. Bakoze cyane Clara. Nagombaga kubitaho. Cyane ko akazi mfite ni mwe mwafanishije. Ya. Njyewe Jamal. Akatari kariya nzakaguhesha. Murakoze cyane. Mbaye mbashimiye. Nangize umuzakenera kuri njyewe. Nzagikora. Wowe uzi n'ubwenge utandukanye n'abandi bakobwa
kandi nanjye nzakomeza ngukunde. Niwumva se sinanaguherukaga ahubwo se umaze iminsi ubaye. Nimaze iminsi muri Kenya hari utuntu nari naragiyemo ariko navuyeyo banyibyeto. Yo sorry, ese barakwibye? Kukwiba se wowe kandi nko kugabanya ibyuzuye nta kibazo ihangane. Iyo nta kibazo kuri njyewe, ibyo wanyu ba miliyoni ijana nta nicyo naba mbaye. Birumvikana wenda kuza uri umwe mu bakire tuziranye. Reka naruke rero nkubwire icyo nagutumiye. Yego nta kibazo mwambwira mbateze yombi. Hari umukozi mushya muri kampani yanyu witwa Nere, umwana mubi cyane, ndashaka kumuguhaho imisoro. Uravuga Nere? Yaguhemukiye ate? Niye misoro ugiye kumuntumaho? Ibyo ko yampemukiye byo abyihoreye, ahubwo nshaka kumushyiraho dosiye muri staff yayo. Nzagukundira. None se Jama, dosiye ikaze kuri Nere, urumva itamugiraho ingaruka muri staff yacu? Nanjye nibyo nshaka. Wambwiye ko se icyo nagusaba cyose uzagikora? Byakunda, uretse ko Nere atari no mu Rwanda, ari mu butumwa bw'akazi muri Canada. Yagiye ahagarara kampani yacu, gusa ni umwe mu bantu mabusha yizeye kandi ari gukora akazi neza. Mva ba mukobwa bihishemo, umwana mubi cyane, sikoranye ibyo miliyoni eshanu. Umwana mubi cyane kabisa. Zamuhemukira ngiye Jamani. Afsi, urabizi yuko inshuti yanjye, sibyo? Ariko ikirenze kuri ibyo ukaba n'umukozi wanjye. Ariko ari ibintu bigize pe umaze kunanira, sinkubeshe. I'm done. Mana, Cece, ntabwo rwose nakunanira pe, nawe urabizi. Gusa nyine uzarebe nawe, aho Nere amaze kugera mu kazi, ibintu byose byarahindutse, yanteranyije n'abantu bose, meme nawe atagusize. Umva ndakubwiye, sibyo? Urabizi ubundi usanzwe nihanganye ibintu byinshi, sibyo? Ariko afi ndongeye kwisubiramo, nkazusanga uri inyuma y'ibura rya Gugu, sibyo? Kandi nazi neza yuko usa amakuru yose ahagije, ndashaka ko yose uyambwira inkuru imwe ku yindi, sibyo? Cece, Gugu rwose yarabuze kandi wabitayeho umwanya uhagije pe. Sintekereza ko kugeza kino gihe wakabaye kubigitekereza kuri Gugu. Byemere ko yagiye kandi gukomeza ubuzima. Wite igihe ntangize ngongere no guta ikindi. Just let it go. Afi, ni umbwiye yuko gushaka Gugu ari ugutakaza igihe? Sa? Si pa possible. Mbabarira usobanure, mbabarira usobanure. Ntese atari uguta igihe, ahubwo ni n'ikibazo gikomeye. Kuri kampani ntugitekereza n'inshuti zawe, nta kintu kimwe uri guha umwanya. Kwiri gutekereza ku muntu wagiye gusa ntiyakubwira, nta n'agaciro guha, nta n'umwanya afite no kugutekereza wowe kuko ntituzi niyo yagiye. Amba nkuntu ambwira ngo azi ijya nyuma, sibyo? Ndashaka umbwire ijya nyuma, amakuru ufise kuri Gugu, sibyo? Noneho kuko nta n'ikindi gisobanuro numva afise nubiha, abakozi bose baramugushinja, even your friend Nere nkeswe jewe. Cece, umva nkubwire kandi ngusabe, nutikuramo Gugu ngo ube focused ku bindi bintu, kampani yawe irahomba, usigare nta na kimwe ufite. Nisubire inyuma nk'iki? Ubu mudahejeje gukonfirma neza yuko uri inyuma y'ibura rya Gugu kandi na kampani n'ibiri kirasubira inyuma, nawe ubirimo. Nta kuntu ushobora kuvuga gutyo uri umuntu muzima ufise umutima. Njyewe Cece, cyakora urambabaje, igihe cyose tumaranye sinumvaga ko ushobora kunyekera ubugome bugeze aho ngaho. Gusa nyine mbonye neza ko utegereza unanyizera kuva na kera. Ni gute ufata Nere umukozi uhaye akazi ejo bundi ukamuheza mu butumwa bwo hanze, njyewe tumaranye imyaka ingana gutya, en plus turi n'inshuti, nkakomeza ngasigara aha ngabonaga ntabishobora se? Afi, nta n'umwanya ufise wo kukwizera wewe. Uri kunanyumva? Ibimenyetso byinshi birahari bigaragaza ubugome bwawe bwo mu mutima. Ntabwo ari ayo ma example yawe gumuma ibintu birimo, ntabwo ubizi. Gusa njyewe maze kuvumbura ko hari abantu barimo baraduteranya kubera ukuntu twibaniye mu busanzwe. Gusa nyine niba udashaka kwizera ibyo nkubwira, nta kipe nabikoraho. Ubwo nyine uzakora icyo wumva ushaka. Ahubwo urabanza umpe nimero z'ujya muzamu wanyu.
Niyo zakora na Gugu. Niba ihaje ni Peter. Yes. Ni numero za Peter. Cyo ndamwibaritsa. Nako none rumwe. Ako wena bazamu umufana iki? Nta telefone afite Peter. Okay. Niba ta telefone afise ejo zamubwira zose nga. Sibyo? Nibitana kunda aze muri company. Kuko nibiza hanze mu misangira mu rugo. Njye n'ije gutuma kuri Peter se? Umwuka nta nubwo nabona rwose njye reka reka. Akose kuko iri mitwari imeze gutyo. Umwuka wo kumvugisha utaniye n'ukoresha mu kuvugisha Peter. Reka reka sinavugana n'abazamu rwose. Sawa. Kuzo mu misangira mu rugo. Ariko se ubundi Peter amushakira iki? Bon yumvire yuko yobaze ibabona gukuko. Nto shaka mu wati. Shaka wahandangira nze nigire kumushaka. Nari ibyo ushaka ibyo biroroshye rwose nzamukubariza humura cyangwa wende nibi naho ngombwa nzambwira zo kukureba so ubwo rero na niba bimeze gutyo muze birigura mubatse ikintu na kimwe uzombwira ze kundaba gusa tuvugane Uri mu bibazo by'ibiro rya to. Njya ubwire ko nyingiye ku kazi. Ni ngombwa kujya mu kazi. Ariko ndumva nta kintu na kimwe mfite cyo gukora no gutekereza. Ntaramenya amakuru y'ibura rya to. Mana gukomeza tugashakisha ariko ndumva rwa bumaze kuba bwinshi muri iki. Icyizere kiri kuyoyoka. Nta warubara mwana wanjye. Kuri ubu nta gisubizo na kimwe mbona. Cyaho umwana wanjye yaba ari kugezwa. Uko mama ntari yarenga. Kuko tunaramutse yarapfuye. N'abantu babona umurambo. Ntabwo mbizi. Uburyo niyumvamo n'uburyo mezemo. Numva ibitekerezo binyemeza ko umwana wanjye atakiriho. My God. Cyakora mama. Tunaramutse yarapfuye. Namukurikira nk'uko papa yagiye. Kayiwe. Kurikira mwana wa nabansigaye oya mwana wa ejo ndi papa yitabye imana hataraca kabiri tona barabuze urumva nawe bakurikira koko wawe nsize heze nibutse urupfu rwa papa rubinkora ku mutima bwa kabiri urukundo rwa papa rwari rwiza kandi ari rwinshi kuri njye akundi nkubazima kuki papa atakunda gato nk'uko yankundaga mwana wanjye ibya sonatoni kibarere mama niba hari ibibi turimo nibi ariko njye byageze kuri ibyo biranzika burundu kurira bubitara nakubwiye ko bibaho nibyo bihe turimo reka bibe njye maze gutsinda imbaraga z'umutima zashize reba papa arapfuye mushiki wanjye toni nkunda nawe arabuze n'ishuri wanjye yafi yaranyaze sinzi kabisa kihoreje humura humura dukomeze dusenga imana ntibasha gukomeza imitima itentebutse sibyo sinakubwiye ko ibihe bigomba gutubera isomo wicika intege nk'umugabo ugomba kuba umugabo mu bihe bikomeye nanjye nabaye intwari ndihangana ubwo se yari amaze kwitaba imana mbayiro Peter dukwiye kundwanaho mu buryo bwose bushoboka kurwanaho mu biki se umwana wa boss koko mbasha ndimo ndakekwa ahantu hose kabisa haba mu kazi haba n'abandi bose amahoro uravuga ko arinjye wagize uruhare mu ibura rya Gugu none se si wowe hari undi utari hafi ndumva ukwiye kubibazwa ahubwo mva kandi se nkawe uzi icyo ari kikuzanye hano urumva utangiye kuvuga guzwa amateshwa icyo ntegereje kumva ahubwo
None se sinzi impamvu umwana w'umubakire nkawe komeza kwivuruguta mu bintu bidafite inyungu. Ugize ngo bidafite inyungu? Uzabaza njye bafya nta kintu kimwe njyamo kidafite inyungu. Yeah, noneho ndumiwe. Sinarinzi ko no kumena amaraso bigira inyungu nabyo. Umva Peter, umva icyo nakubwira cyo. Ukwiriye kurucukarumira ku buryo nta muntu n'umuzigera ubwira ibi bintu byacyanye na Gugu. Dore kugira umara bwinshi we wanabivuga. Ariko narumeka nkubaza. Iyo uvuze ngo ngira umara bwinshi, ubona ufite ubuhe bwenge ko mbona burutwa n'ubw'umwana wo mu kiburamwaka. Hehe, Peter, utamenyera. Urabizi neza ko najya amenyerwa njyewe hafi. Hafi reka nkubwire, nta bwoba bwawe nkifite. Ubwoba mutewe na Gugu nishe, kandi yarambere umuvandimwe mwiza. Ibyo bishobora kuzatuma nimanika kubw'amaraso ye. Kuri kukajya ahagaragara kandi nzasiga mbivuze byose.